na bine kurahera ku murongo wa gatandatu tugeze ku murongo wa cumi na kane Yosuwa ibice cumi na bine ku murongo wa gatandatu dusome n'izina rya Yesu Abayuda bahera ko basanga Yosuwa i Gilugali Kalebu mwene Yefu ni umukenazi aramubaza ati tuzi icyo Uwiteka yatuvuzeho yewe nawe akabibwira Mose umuntu w'Imana turi i Kadeshi Baruneya icyo gihe yari imaze imyaka mirongo ine twari tukiri i Kadeshi y'i Baruneya Mose umugaragu w'Uwiteka anuma kujya gutata igihugu bukeye ngarutse muhamiriza ibyo nari nabonye n'umutima utabeshya ariko bene data wajyanye bahisha imitima y'abantu ubwo yeweho no hatagira Uwiteka Imana yanjye rwose maze uwo munsi Mose ararahira ati ni ukuri igihugu wakandagiyemo kizaba gakondo yawe n'iy'abana bawe iteka byose muvuge ngo amena haleluya kuko womatanye n'Uwiteka Imana yanjye rwose icumi nuko Kalebu arongera aravuga ati kandi dore Uwiteka yatumye mara iyi myaka mirongo ine n'itanu nk'uko yavuze uhereye igihe Uwiteka yabibwiriye Mose Abisirayeli bakizerera mu butayu none dore uyu munsi ishyikije imyaka mirongo ine mirongo inani n'itanu ubu ndacyafite imbaraga nk'uko nari nzifite ujya munsi Mose yanyoherezaga uko imbaraga zanjye zameraga ku rugamba n'abagatabarukana n'ubu niko zikiri none umpe umusozi nk'Uwiteka yavuze ujya munsi icyo gihe bumvaga ko abanaki bari bahari kandi ko hariho imidugudu minini igoswe n'inkike z'amabuye none aharaho Uwiteka zaba ari kumwe nanjye birukane nuko Uwiteka yavuze cumi na gatatu Yosuwa aha Kalebu mwene Yefune umugisha maze amuha umusozi witwa Heburoni ngo habe gakondo ye cumi na kane nicyo cyatumye i Heburoni haba ndakijijwe sengera muri ADEPR paruwase yanjye ni ku Muhima Imana iguhane umugisha hanyuma itorero ni ku Munini dushimiye Imana itwemereye guhagarara hano kandi dushimiye Imana yabazanye nanjye ikanzana Yesu ashimwe uriya mushumba yabivuze ngewe mbyumva cyane twebwe n'ingoma twayivugije kwa kangahera kuwa kabiri nibwo twabashije kuvuza ingoma kuko twebwe baranadufungiye rwose ni tugira iminsi tugaterana kubera ibyuma ariko dushimiye hanyuma rero dushimiye Imana ko yaduciriye inzira tukaza imbere yayo izina ry'Uwiteka ni rishimwe ubu kuba mfite mikoro ndumva ari igitangaza ariko mfite n'ubwoba ko nabwo nzabwiriza ahari nta mikoro mfite ariko ubwo bituruka hejuru uko bisa kose akamikoro bazagatanga urumva Imana iba itakoze uyu ni umwanya w'igiciro nubwo tubona nk'ibintu bisanzwe ariko Imana iba yakoreyemo ibintu bikomeye rero shimiye Imana mufashe tuyihereze icyubahiro icyubahiro ni icya icyubahiro ni icyane dusomye amagambo y'Imana nshaka ko tuganiraho umwanya utari muto kandi utari munini afite ijambo rimwe rivuga ngo komatana n'Imana cyangwa na Yesu komatana na Yesu bizana umugisha Yesu ashimwe se mukunda ijambo ry'Imana komatana na Yesu bizana iki ntasonifite zo kwamamaza Yesu naje kukubwira ngo matana na Yesu muvuge ngo amen
ngo nta ufite urukundo nk'urwo yankunze ngo kandi naho yabaho njyewe sinamwiringira aravuga ngo Yesu niwe ushobora ibyananiranye imibabaro yanjye akayimenya yose naje kumugushishikariza kugira ngo wombatane na Yesu mu izina rya Yesu amen impamvu turi kubwirwa kombatana na Yesu ni uko ibishaka kumudukuraho bihari burya Imana nikubwira ngo nzakugaburira ujye umenya ko nta byayo ari kuzaba ku buzima bwawe wari kuzarinda upfa witwariza nikubwira ngo nzakwambika ntabwo wari kuzigera wambara ariko kuko ari Imana ikureberera mu bwami bwa Bena ikabivuga haleluya impamvu rero tubwiwe kombatana na Yesu ni uko ibimudukuraho bihari Imana ishimwe hanyuma mureke twomatane nawe tuzabona ikintu bita umugisha kandi ikindi cya kabiri nakubwira gikwiriye gutuma wombatana nawe ni uko ari wukwiriye ubwami bwa Bena haleluya amen nuko ari wukwiriye burya mu buzima bwawe ni Yesu ukwiriye yesu ashimwe amen ni Yesu ukwiriye ibyo bintu mu byahishuwe biri Yohana ngo yari arimo yerekwa mu bice ndumva ari bice bitanu murongo wa gatanu ni inkuru z'ukuntu ngo Yohana yari arimo yerekwa ariko ngagiye kubona mu bintu yerekwa mudafashwa njyewe ndafashwa kuko ni kuvuga ibintu bidasaza ni kubabwira ibintu bizabakurikirana n'abana banyu n'ubuvivi n'ubuvivure kandi bikabagirira umumaro haleluya nta bwanga ati bitera rero nta n'umwaka ubitera byakire mu izina rya Yesu uyu mugabo Yohana ngo yagiye kumva yumva ngo hari marayika ukomeye w'Imana ndashaka kuguha ibintu bifatika udapfa kugira ngo nikukubwira ngo matana nawe bimwe byo mu gipindi ngarimo aravuga n'ijwi rirenga ngara ari kurangurura mva ngo ninde ukwiriye mvuga ngo ni Yesu ukwiriye ngo ninde ukwiriye ngo hari yari yicaye kuri ya ntebe hari yari yicaye he kuri ya ntebe ako ko mutasubiza mufite igihe hari yari yicaye he kuri ya ntebe ngo uwo mumarayika ukomeye arimo ararangurura ngo ninde ukwiriye mu biremwa biri mu ijuru ninde ukwiriye mu biremwa biri mu isi ninde ukwiriye mu biremwa biri ikuzimu ninde ukwiriye kujya kubumbura kiriya gitabo ngo iyo yari yicaye kuri rya ntebe yari ifite hanyuma ngo iki gitabo cyari gifunitse imbere n'inyuma ngo gifunikishije ubushishi hanyuma ngo yitegereje Yohana ngo abona ngo uretse no kujya kugifata nanjye ugomba ngo kukireba habe no kukireba ngo Yohana atangiye kurira kuri uwo murongo wa gatanu abazajya mu ijuru haleluya amen iyo ubibwira umuntu utegereje etaje na agategereza ibintu nk'ibyo ngibyo kurongorwa no kurongora aba yumva atazi ibintu urimo aba ashaka ko wivugira ibintu bya zopaya zomene gusa ariko abantu bazataha mu bwami bwo mu ijuru haleluya amen ngo Yohana atangira kurira atangiye kurira ngo yumve ijwi rimubwira ngo wirira Yohana wirira Yohana wirira Yohana haya sirane kuko intara yo mu muryango wa Yuda iranesheje igitsi cya Dawidi ngagiye kubona abona umwana usa umwana w'intama w'Imana gusa mu watamba kimagira gitware wayifata abarayifashe haleluya amen karangije buriya Yesu ubwo yari agifashe yari yemeye imibabaro yose ikirimo yari yemeye agahinda kose kakirimo yari yemeye mbega ibintu byose bibi ibyari kukubaho Yesu yemera kubyishyiraho kugira ngo wowe ubone amahoro n'aka kanya ko kuza imbere ye ukabone na byo buriya birimo vuga ngo ni Yesu ukwiriye Yesu ukwiriye ni Yesu ugize ute ukwiriye komatana nawe rero ibimugukuraho byo birahari ntabwo njye kukubwira ngo birarangiye ahubwo reka nkubwire wa mugabo we subira mu mukandara wongere uzirike neza wa mubyeyi we zirike igitenge uyu mugabo witwa Mose wabayoboraga afata abantu icumi
kukireba neza ngo bafata no ku mbuto bashyira Mose. Mose arakireba ariko mu gihe arimo areba izo mbuto areba ukuntu ari nziza. Uwa mbere araza aramubwira ati rero ngaho mbwira ukuntu wabibonye kiriya gihugu wabonye kimeze gute. Hanyuma buriya abacantege bishyira imbere kurusha abantu babanza no kuzunguza ururimi kangahe karindwi mu kanwa. Uwa mbere aba amugiye imbere ati rero Mose ukuntu bimeze kiriya gihugu uzakijyamo wowe n'umuryango wawe. Uzakijyamo wowe n'umuryango wawe twebwe ntaho tuzajya kubera yuko hariyo ikintu bita Abanaki. Igihugu ni cyiza pe ariko Abanaki bari hari ntabwo batuma tukigeramo. Uwa kabiri bigenda gutyo, uwa kangahe bigenda gutyo kugeza ku bantu bangahe ku bantu icumi. Hasigara abagabo babiri uwo bita Kalebu n'uwo bita Yosuwa nabo arabahamagara nabo baraza baramubwira ati rero bamubwire nubwo bakubwiye izo nkuru ibyo bavuze koko ni ukuri ibintu birakomeye ariko Kalebu aravuga ngo bamubwire yewe mugabo Mose we nubwo wishaje kurijaho imyenda ukaba wambaye ibikunira iteraniro ryose rikaba ryacitse intege ariko hari pasuwari abantu b'Imana bagendana. Oya, arabwa tereka ajya kugura. Nababwiye ngo obatana nayo
kwa Yesu aramubwira we Yesu ura ese wabunyimu ate suri ati ndikare urugo bose rega buraga ari bashaka erega ndikare umwe wavuganye n'Imana wo ati yabaga we ati ndakwimutse ati si igihugu uko byarangiye cyakora hari ahantu higiyo natwe twarahihoreye n'ahantu Heburoni yo ngi ntabwo wabiva ngo rwose ihanga ati mbonye aho yabimbwira gutyo njyewe navuganye n'Imana kandi kuva Imana yavugana nanjye ntabwo bigeze cy'iburyo cyangwa ibumoso ibyo Imana yambwiye nabigendeye ni uvuga ngo amen Imana uko Imana yabanaga nanjye mfite imyaka 40 n'ubu ngubu mfite 45 mereza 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 gakondo yanjye haharaho Imana izagira gute izabana nanjye mbatsinde nanjye mbone gakondo yanjye murongo wa 15 watubwiye ngo kuva na nubwo icyo gihe kugeza n'iki gihe ngo gakondo Heburoni ni gakondo ya kare kuko yomatanye nande kuko yomatanye nande yomatanye n'Uwiteka Yesu ashimwe Yesu nashimwe naje kukubwira ngo matana na Yesu nibwo imigisha ushaka uzayibona Imana ishimwe cyane kandi mureke mbabwire ikintu gikomeye abantu bomatanye na Yesu abantu bagendana na Yesu dufite ibanga abantu batajya bamenya Yesu ashimwe. Abantu bomatana na Yesu hari imigisha tugenda. Haleluya. Amen. Bibabwira se. Abantu bomatanye na Yesu bafite imigisha bagendana nayo. Nta kimani kibatererana. Ntabwo Yesu ajya basiga cyenye, ntajya batano ku rugamba. Muvuga ngo amen. Amen. Bafite ukuntu bigenza bikemera. Yesu ashimwe. Amen. Umugisha wa mbere nabo wabantu bomatana na Yesu wa mbere na mbere nabonye afite ibintu byo kubarengeza mvuga ngo Yesu afite ibyo kuturengeza Yesu afite ibyo kuturengeza nari muzi ko abifite mvuga ngo arabifite afite ibyo kuturengeza ni ukubona bikomeye kabona na nzira kabona na cyerekezo ariko gutangarije itangazo ngibyo kukurengeza Yesu ari nawe. Haleluya. Amen. Zasomeruka. Ibice 18. Murongo wa 6. Haravuze ngo none si umwami Yesu. Arabaza. Ubwo bigenze bityo. Muvuge ngo amen. Amen. Imana izaburite kurengera inoraza zigitaki ku manywa na nijoro. Mbese izazirangara. Izazirengera ndetse vuba ababyemera mu mwumwe ari cyubahiro nta kizabura kurengera intore zawe zigitakira ku manywa na ryari na nijoro izazirengera ndetse vuba icya kabiri nabonye aba bantu bafite abantu bomatanye na Yesu ndashaka kumugukumbuza rabi icya kabiri nabonye haleluya aba bantu baturwa imitwaro yose niba ugifite ngo nzarya nte nzabaho nte reka reka hari ibintu hari ibintu hari ibintu wikoreye bitakurenze wowe kora icyaba cyo kwirinda na Yesu arakora icyo cyo kugutura imitwaro ibintu wikoreye si ibya kora umurimo wawe muvuga ngo amen amen yarabyandikishije hari muri Matayo 11 28 arabongo yemwa barusi n'abaremerewe nimuze musange nagirane ndabaruhura Yesu ashimwe yasobanuriye ku bantu barushye bantu barushye n'abantu n'abantu bashaka babe bari hano bashaka bari hariya bari hanze aha abantu barushye ngo ni abantu bafite ibyaha iburyo ubona usambana bigashoboka ukongera ukiyongeza ukiba bikemera kagira amoko bikemera kagira inzangano bikemera kajya muri wona po bikemera yeka mugi Yesu arango ngo nimubwire ngo urarushye ariko ngo yewe urushye winara kuruhuka haleluya amen arambira ngo abantu baremerewe abantu baremere ariko muzi ko Yesu aruhu kandi ndeje kuva aho ngaho Yesu agira ate aruhuka Yesu agira aruhuka Yesu araruhuka abantu baremerewe yarambiye ngo n'abantu baje hano mu rusenge baza baje gukizwa bazi ko hari ibyo bagiye gufata bamwe bagiye
itorero rya hamisengero ugenda uje Nyarugenge. Nyarugenge yari abakire benshi kandi nawe uri mwiza, niba azakubona uzahita kubona umugabo kawo nyungu. Ubusaza abakobwa beza bari Nyarugenge batarababona bangana uwo muntu ararushe baje mu rusengero bazi ko hari ibintu bagiye gufata bifatika. Baje mu rusengero bazi ko Imana igiye mu gukura intambara ziba mu ngo zabo. Barugezemo babona ahubwo biriyongera. Baje mu rusengero abana babo baba umwanda urumogi, ariko kugira ngo rurorere kuvaho bakabona ahubwo wari umwagari umwe ararumwa kabiri. Abo bantu bararemere Imana irambwira ngo babwire ngo nabo nta wundi ufite ubutware, nta wundi ufite ubushobozi utari njyewe. Nimwakire kuruhurwa n'Uwiteka. Haleluya, amen. Abarushye abaremerewe nimuze nagirane ndabaruhura. Icya gatatu, aba bantu bafite ubwishingizi. Kamubwira ngo rama yawe mituweli ukoresha ntabwo byakubuza gupfa, ntabwo byakubuza impanuka, ntabwo byakubuza akaga. Ariko turashimira Yesu, haleluya. Aba bantu bafite ubwishingizi. Imana ishimwe. Yohana ibice 15 umurongo wa 7 hatubwiye ngo iki? Haravuze ngo nimuguma muri njye amagambo yanjye akaguma muri mwe. Haleluya. Musaba icyo mushaka cyose muzagira gute? Muzagiha. Urumva ko ntabwo ari ukubona kujya mu ijuru byonyine. Icyo ushaka cyo ijuru tuzarita, ariko Imana izaduha ijuru ni nayo yamuhaye agashaka. Imana izaduha ijuru ni yo yakubakiye urusengero. Muvuge ngo amen. Imana izaduha ijuru niba ukomereje ku kazi ufite. Imana izaduha ijuru niba gutwita ukabyara. Muvuge ngo amen. Dusabe icyo dushaka cyose tuzagira gute? Tuzagiha. Mungugire ngo amen. Amen. Mugabo nanjye ndamwemera. Mugabo nanjye ndamwemera. Yesu agiye kutubyara abwira abigishwa be hariya muri Luka.
ngo nimunyumvira byukuri mukitondera isezerano ryanjye nanjye muzambera amahoro kuko isi yose ari iyanjye muvuge ngo amen amaronko ya Yesu haleluya reka tuzajya mu ijuru nanubwo tuzajya kureba bariyo tuzajya kuba kuko namenyeka aya maso yaba y'umukristo yaba ari umupagani yaba ari ukiriho cyangwa yarapfuye aya maso azabona Yesu azamubona hari igihe kimwe ngo amavi yose azamupfukamira birasobanuye ngo n'abazarimbuka bazamubona ntukavuga ngo tuzajya kureba bari ahubwo tuzajya kubayo mukomere Yesu amaso icyanyuma ni icyagata Yesu yaramye ngo abantu bamatanye nanjye bambwirire bambwirire ubabwire ngo nibakomere kuko mbafashe ukuboko muvuge ngo amen muvuge ngo amen muvuge amen haleluya haleluya amen uyu mudamu ufashe ukuboko na Yesu muvuge ngo amen amen niba bari kugendana mu nzira ariko ngo da nino bantu ndagucyana wowe ndaguteza ikibazo niba bari kugenda mu nzira muvuge ngo amen bari kugendana na Yesu muvugire ngo amen bakagera ahantu hari iteme uyu mugore azagira ubwo musubiza ariko azagira ubwo harimo amategeko harimo ibintu byinshi